Yes, ndagira ngo rero twihuse cyane tudatinze nanone tubashe kurebera hamwe izi breaking news mu byukuri na makuru mashya kandi uhitirwa cyane ngira ngo tubashe kwa twayagarukaho nubundi rero ni inkuru ikomeshwe nda inagaruka n'ibinyamakuru byinshi cyane bigiye bitandukanye bya hano mu gihugu cy'u Rwanda muri aya masaha dore ko ari n'inkuru ikomeshwe genda ishengura imitima abatari bake hano mu gihugu cy'u Rwanda by'umwihariko abakunzi baba bagabo bombi nubundi ni niyo nshuti ya Nick wamenyekanye ku izina rya Killaman ndetse na Nsabimana Eric wamenyekanye ku izina rya Dogiteri Nsabii kuri ubu ngubu rero amakuru akomeje kugenda agaragara ku binyamakuru bigiye bitandukanye n'ubundi na makuru y'aba bagabo bombi avuga ko bamaze kuba batabwa muri yombi na polisi y'igihugu cy'u Rwanda ni nabyo ngira ngo rero tubashe kuba twabigara ku gatanu kuri gatanu mashe ko na gusobanurira impamvu ikomeje kugenda ituma cyangwa se yatumye aba bagabo bombi babasha kuba batabwa muri yombi nibyo tugiye kuba twarebera hamwe gatanu kuri gatanu n'abagabo n'ubundi bari bamaze kuba bakora izina rikomeye cyane hano muri sinema nyarwanda dore ko bari bakomeje kugenda bigarurira imitima y'abatari bake hano mu gihugu cy'u Rwanda bitewe n'uburyo bakomeza kugenda babasetsa muri komedi zigiye zitandukanye ndetse bagatanga n'inyigisho zigiye zitandukanye muri filime zigiye zitandukanye by'umwihariko filime yitwa My Heart n'ubundi ari isanzwe ice kuri cano yitwa Killaman Empire akaba nubundi ari filime yari ikunzwe n'abatari bake hano mu gihugu cy'u Rwanda ni byishiro bikomeje kugenda bivugwa muri aya masaha ndetse ni nabyo ngira ngo tubashe kuba twabireberera hamwe gatanu kuri gatanu mu buryo burambuye gusa mbere yuko turambura aya makuru yacu mwibutsa ko ikintu cya mbere mba nkusaba nubundi no kunega amatwi ndetse ugakanda no kuri subscribe nabwo bigoye rero no kureba ngo munsi ya video ni mu ruhande rw'iburyo urabona hano hari akabuto kumwe rukanditseho akajambo subscribe kunga kugakandeho inshuro imwe yonyine gusa uratubona utundi tujambo dutatu turi utuntu twutuzogera emeza kuko hejuru ubundi gihe cyose tuzadishyiraho inkuru cyangwa se ikiganiro nawe ujye ubashe kuba kibona mu bambere ndetse tuzarushaho no kujya tubona gatanu kuri gatanu mu nkuru ndetse n'ibiganiro byinshi byiza bye bitandukanye twugenda twugezaho umunsi ku munsi n'ubundi rero niba amaze gukanda subscribe ngiye nguhaye ikaze ni inkuru navuga ko ikomeje kugenda ishengura imitima y'abatari bake by'umwihariko abakunzi baba bagabo bombi n'ubundi ni Killaman ndetse na Dogiteri Nsabii navuga ko ari abagabo bari bamaze kwigarurira imitima y'abatari bake hano mu gihugu cy'u Rwanda bitewe n'uburyo uyu musore Killaman yari amenyekanye cyangwa se yari akomeje kugenda agaragaza ubuhanga budasanzwe mu gutegura filime ndetse no kuzakitinga by'umwihariko akamenya no kuba yashaka abakinnyi n'ubundi bahwanye cyangwa se bafite ubushobozi bwo kuba bakakitinga neza ibi bintu aba basore bibaba n'ubundi yabaga yandikiye aba basore be ibi ngibi rero byaje kuba byakomeza kugenda bifata indi ntera ndetse bituma Killaman Empire abasha kuba yakomeza kugenda ategura ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye kugeza ubwo kuri ubu ngubu n'ubundi yari yakomeje kugenda hagaragara filime yitwa My Heart akaba ari filime n'ubundi yategurwaga n'uyu mugabo Killaman cyangwa se niyo nshuti ya Nick ikaza guca n'ubundi kuri shene yitwa Killaman Empire ibi ngibi rero byose byaje kuba byaba bibi cyane ubwo aba bagabo n'ubundi yakomeza kugenda hagaragara amakuru avuga ko bamaze kuba batabwa muri yombi n'ubundi ni Killaman ndetse n'uyu musore Dogiteri Nsabii aho n'ubundi amakuru akomeje kugenda avuga ko n'ubundi aba bagabo baje gutabwa muri yombi ku mpamvu za location bari barimo kugenda bashootingiraho iyi filime yitwa My Heart ibi ngibi rero byafashe indi ntera ngo kuko aba bagabo bombi ngo bari basanzwe n'ubundi bashootingira mu duce tugiye dutandukanye ndetse n'ama location n'ubundi bamaze kuba basabira uburenganzira gusaka bango hari location nk'aba bagabo baje kuba rero bagira gucya bakajya kwishutingiramo mu gitondo cyo kuri uyu munsi bikaza kurangira n'ubundi batawe muri yombi dore ko ngaho ngaho bari barimo gushutingira ari mu kigo cya gisirikare bikaza kuba rero byatuma bitera ikibazo gikomeye cyane bitewe nuko nyirango murabizi neza ikigo cya gisirikare ntago ari ahantu abakwiye kuba havogerwa cyangwa se nkwa habi hakorerwa ibikorwa bigiye bitandukanye mu gihe cyose utabisabiye uburenganzira ahangari n'ubundi bari bari gushutingira bikavugwa ko ari mu magozi ari mu mbagozi iki kigo cyangwa se ari hafi y'iki kigo cya gisirikare ngo bikaba byateye ikibazo bitewe n'uko n'ubundi hari harimo kugenda hatungwa kamera muri iki kigo cya gisirikare ndetse ibintu bishobora kuba byafatwa n'ubundi nk'aho ari ubutasi burimo kugenda bukorerwa kuri iki kigo cya gisirikare ndetse bikaba byateye ikibazo gikomeye cyane ari nacyo cyaje kuba cyatuma aba bagabo bombi babasha kuba rero ngo batabwa muri yombi gusa nago byari byemezwa wabashe kuba hamenyekana amakuru ya nyayo ahamya ko aba bagabo batawe muri yombi gusa igikomeje kugenda kivugwa mu binyamakuru bigiye bitandukanye muri aya masaha n'ubundi nuko ngaba bagabo bamaze kuba batabwa muri yombi ndetse kuri ubu ngubu hakomeje kugenda hagaragara amakuru agiye atandukanye ndetse abandi bagatanga ibitekerezo bigiye bitandukanye bavuga ko ari ikibazo gikomeye cyane kuba n'ubundi aba bagabo bagira gucya bagatabwa muri yombi mu gihe bari bamaze igihe n'ubundi basetsa abantu mu buryo bugiye butandukanye so ibi ngibi rero bikomeje kugenda bikurura
ikibazo gikomeye cyane ndetse bikaba bikomeje kugenda bibi kibazo gikomeye cyane bitewe n'ukuntu nubundi mu minsi yashije naho byakomeje kugenda bivugwa ko ngo bagenda bashutingira mu marokeshi ariko batayasabiye uburenganzira benshi bakaba bakomeje kugenda bavuga ko rero ngo mu gihe cyose aba bagabo byabahama ugasanga nibyo koko baje kuba bagira gucya bagashutingira muri location itemewe ko bishobora kuba byatuma nubundi bagira gucya bagafungwa imyaka cyangwa se bakaba bahanishwa ibihano bikomeye cyane niyo mpamvu rero bakomeje kugenda hagira abantu bakomeje kugenda bagaragaza ubwo babwishye cyane bushobora kuba nubundi bwatuma aba bagabo babasha kuba bahanwa byihanukire bitewe n'uko ngo bakomeje kugenda bagaragara ko bagiye bashutingira muri location batazisabye kugeza kuri ubu ngubu rero bikaba bikomeje kugenda bivugwa ko nubu babashije kuba batabwa muri yombi bitewe n'uko nubundi ngo batagize gucya ngo basabe iyi location cyangwa se ngo babe babahereza uburenganzira kugira ngo babashe kuba batunga kamera muri iki kigo cya gisirikare nk'uko byakomeje kugenda bivugwa kuri ubu ngubu amakuru ahari n'uko nubundi ngo barimo kugenda bakurikiranwa n'inzego z'umutekano kugira ngo babashe kuba babazwa ku mpamvu zatumye babasha kuba bafata icyemezo cyo gushutingira mu kigo cya gisirikare cyangwa se ku hafi y'ikigo cya gisirikare batabisabiye uburenganzira dore ko mu mujyi wa Kigali kuri ubu ngubu ibintu byakomeye ikintu cyose n'ubundi ugomba kugikora ufite uburenganzira ndetse kutemerewe no kuba watunga kamera ahantu nta burenganzira ubifitiye ibi ngibi rero akaba ari byo byatumye n'ubundi habasha kuba havuka iki kibazo gikomeye cyane gikomeje kugenda gituma Killaman ndetse na Dogiteri Nsabii kuri ubu ngubu hakomeza kugenda hagaragara amakuru agiye atandukanye ku ma social media agiye atandukanye avuga ko ngo bamaze kuba batabwa muri yombi na polisi kubera iki kibazo cyo gushutingira muri location zitemewe ni byinshi byakomeje kugenda bivugwa ndetse nibyo turakomeza kugenda tubakurikiranira gatanu kuri gatanu gusa mu yandi makuru akomeje kugenda atugeraho na mukuru avuga ko nubundi akomeje kugenda hagaragara umwuka mubi cyane akomeje kugenda ututumba hagati y'ibihugu byombi nubundi ndavuga igihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cya Kongo aho bivugwa ko nubundi umutwe wa FDLR muri aya masaha ngo uriherereye hari ya hafi y'umupaka neza uhuza igihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cya Kongo ni umupaka uzwi nka petite barriere nubundi bikomeje kugenda bivugwa ko rero uyu mutwe wa FDLR urimo kugenda ukora gahunda zo kwitegura kuba ngo wagaba ibitero bikomeye cyane ku butaka bw'igihugu cy'u Rwanda ibi ngibi rero bikaba bikomeje kugenda bitera abaturage by'umwe ariko batuye mu karere ka Rubavu ndetse na Rutsiro deko nubundi ariko durere tusanzwe duhana imbibi n'iki gihugu cya Kongo bakavuga ko rero hashobora kuba havamo ikibazo gikomeye cyane ibi ngibi rero bikavugwa ko igihugu cy'u Rwanda cyatangiye kugenda rero cyohereza inkabo zigiye zitandukanye kugira ngo zitangire gucungira umutekano aba baturage kugira ngo bazabashe kuba bahura n'ikibazo cyo kuba bahungabanyirizwa umutekano cyangwa se ubusugire bw'igihugu cy'u Rwanda nabwo bukabasha kuba bwahungabanwa ni byinshi cyane byakomeje kugenda bivugwa ndetse turakomeza kugenda tubakurikirana gatanu kuri gatanu gusa nge icyo ngusaba nubundi nakini na nubwo kigoye nubwo kanda subscribe tukaje tubana gatanu kuri gatanu mu makuru ndetse n'ibigano byinshi byiza bitandukanye nakubwira ngo numara gukanda subscribe nubundi naguzigira ucikwa na makuru ndetse n'ibigano byinshi byiza bitandukanye tukugenda tukugezaho umunsi ku munsi ndabakunda cyane reka duhuriremo yandi makuru ari buze kubageza.